Isange TV, umuco wacu. Nabukurama narigwana imvura yandagije na Kayisiri na Nzabarinda, ariko na Gahunda mwene Muterampongo na Kayisiri insekeri yanjye. Icyo gihe dutanga amata mu byansi, icyakora twibanda mu baremereye zinzoga muri gadiye umutsobe zanakonseye basoma zanamurangira mwene bashyitsi, zanamurangira mwene bashyitsi, zanakompanyi mwene Gihoro. Maze kwa Ngoma Irenga ntizahafatirwa, zirabona zibyagira kwa Dominiko. Maze kwa Ngoma Irenga ntizahafatirwa, naho Munyangobo ku Musinga mutumwungura umuramba witwa Rugara wa Mbirange nawe yazihaye inzira guhinyuka za Rusingizwa y'Umuhimba, maze inka y'ihumburwa ibyara impamira. Icyo genzi cyurira mu ishyamba, ndabona ncana ruyengera ijya umukoro uteranye n'umunyanja n'umujyasenge waciye ingingo, nanjye ncana ruyengera gusa aha twagenye amahirika, ariko nakangutse hakiri kare, nkanguka ukwezi kuri dukeya, numva ruhebere mutekereza ngira ngo ni ukurashya ibishyinga, naho zagiye umugambi zihirika kare ngo zijye konera abazihigiye. Iragatota rudashyikirwa, ndavuga ngo imbabazi yabyariye muri Bidobe hariya hejuru ya Butimba, abashumba twayiremeye ikinyove barayiheke irabananira, maze ishinguriza mu Rugarama, ariko ejo ikunguriza mu Rugarika. Irabona yibone nubwo zameneye ikigarama, irabona ibyutsa agaheka igihugu, zibona ko n'intoke mu gapfura, irabona yo n'intoke mu gapfura. Icyo gihe irashinga rudashyikirwa, inka rugwabiza n'ibisomero, iratubirindura imvura ikwiye. Najya mpagaze aharengeye nzitegereje, mbona ari nta nyabutari zirimo, mbona ari nta nyabutari zirimo, ariko yaroroshye imbanza mihigo, n'inka y'inzobe yashyira mbere, n'inka y'ikimanyi ya Mukuza irakurira himba rudashyikirwa. Ndavuga ngo abakobwa bagira akamaro, burya inka nakosheje Nyirambindi, niyo narakosheje Nyirabutama, n'inka nakosheje Nyirakwezi, uduhema ntiyatwubika nk'inyabutaro, nuko itujyanira ku ipfupfu nk'inyarwanda, maze data imwibagiza rukinga, nanjye mu nka z'amase nyivuga ibigwi, ndabona mbyina ndangurura ntagihinye, nanje mbyina ndangurura ntagihinye, ngo kibera inkibera intwari igwema ibera urugangazi, imbabazi ibera inzira guhinyuka, nanjye njya mberana na Rusugira, ariko Nyirangufira Umututsikazi w'ihuru nawe yazihaye rutwagana, nuko ibyara akanikubirije, ibyara ubusanga iteretse Rukara, arabona yikubita ubugumba mwene buze hayikubita inkuru akarima karakorotira akagura, irabona yikubita ubugumba mwene buze ayikubita inkuyo, maze akarima ka karoti irakagura, n'urusasa rwarimo irarukonda, ariko ni n'umutwanyi ngenda nigabo, ntabwo ni ukubyinira nabi, kandi sinubunda inkoni yawe, ntabwo ndi umugoyi burundu, nukuri ntabwo nkoma amahanga, ndi umugesera w'igihe, ariko bamarume n'aba bandi, cyakora nubwo ntari urujo ndi Umututsi, niko mbashyira. Muraho se bana b'iwacu i Masisi, muraho se bana b'iwacu i Rucuru, Abanyakalehe turabazirikana, aho muri hose turabaramukije. Muraho se bana b'iwacu i Masisi, muraho se bana b'iwacu i Rucuru, Abanyakalehe turabazirikana, aho muri hose turabaramukije. Mukomere bana b'iwacu i Masisi, n'amahoro bana b'iwacu i Rucuru, Abanyakalehe turabazirikana, Aho muri hose turabaramukije. Murahose bana b'iwacu i Masisi, murahose bana b'iwacu i Rucuru, Abanyakarehe turabazirikana, aho muri hose turabaramukije. Iyo mbonye ibyiza bya Masisi nziza, inyibutsi mweso n'inyamitaba, ibirayi by'ingungu n'imari z'irubaya, amata meza y'imushaki n'ikirorirwe, nibuka buragiza n'inyamugari, mbega ubwiza bw'intumbi ishanje n'irumbishi, Weremana Minova Kalungu ni Kalehe, Karango ni Nyabibwi iwacu ni heza. Murahose bana b'iwacu i Masisi, murahose bana b'iwacu i Rucuru, Abanyakarehe turabazirikana, aho muri hose turabaramukije. Ese wabuze ibyiza by'iwacu i Rucuru, Bwitona bwishaje tene n'Inyanzare, Soma Ikivu Kibirizi Bambo ni Murimbi, Kabizo Tongoro Indi Mabenga ni heza, Kiwanja Kinyandonye Kisharu Ishasha, Nyakakoma Vicumbi Jomba ni Bunagana, Nyamilima Mateberwa Nguba Rumangabo, Ibirunga ni parike tubifite iwacu, Rugari Kisigari Bweza Busanza, Binza Bukoma Mutanda ni Bukombo, Gihondo Bishusha ni Kanyabayonga, reka mbivuge rwose iwacu ni heza. Murahose bana b'iwacu i Masisi, murahose bana b'iwacu i Rucuru, Abanyakarehe turabazirikana, aho muri hose turabaramukije. Murangwe n'urukundo no gushira hamwe, Aho muri hose turabaramukije. Murangwe n'ubutwari n'ikinyabupfura, Aho muri hose turabaramukije. Tuba indashikirwa tubigira umuco, Aho muri hose turabaramukije. Duharanire ishema ry'akarere kacu. Aho muri hose turabaramukije. Abamahumbezi n'akayaga keza, amazi meza cyane utasanga ahandi, ibibaya n'imisozi bitagira uko bisa, nukuri iwacu ni muri paradizo. Dufite indashikirwa mu gisirikare, dufite indashikirwa muri politiki, abahanga mu bwenge babarizwa iwacu, aya mahirwe rwose tuyasigasire. Murahose bana b'iwacu i Masisi, murahose bana b'iwacu i Rucuru, Abanyakarehe turabazirikana, aho muri hose turabaramukije. Mukomere bana b'iwacu i Masisi, Rucuru na Kalehe turi umuryango umwe, imbaraga zacu tuzishire hamwe, duseruke ng'intwari mu mahanga yose, dusigasire ibyiza by'akarere kacu, dushigikire impano z'abana bacu, abashoboye twese tubashigikire, babe ishema ry'akarere mu mahanga yose. Murahose bana b'iwacu i Masisi, murahose bana b'iwacu i Rucuru, Abanyakarehe turabazirikana, aho muri hose turabaramukije. Ivitase ninga na serufuri, Muri hose turabaramukije. Mayanga Mundose Smith na Gahizi, Muri hose turabaramukije. Mwami Ndeze Kalinda Ntare na Bigembe, Muri hose turabaramukije. Unabandi Combe Sambuka na Sandro, Muri hose turabaramukije. Sebishyimbo Muhozi na Jaruyange. Turabaramukije. Akizuwera Kaboyi na Nkunda Amatungo. Turabaramukije. Katembo Chipasa Sabini na Nzaani. Turabaramukije. Kirimbuwe Elize na Sebagisha. Turabaramukije. Generale Kamanzi Kamana na Bonane. Turabaramukije. Generale Kabundi Francois na Rugayi. Turabaramukije. Obedi Rwibasira Bivegete na Diego. Turabaramukije. Serushago Zaiko Belka na Zaire. Turabaramukije. Gahengeri Rusatira na Sekololo. Turabaramukije. Kirimwami Rwigi Busogi na Ntaribi. Turabaramukije. Rutambuka wegamiye na Buyira. Turabaramukije. Profe Nyabirungu na Sekimonyo. Turabaramukije. Segihobe Gakuru na Kinyata. Turabaramukije. Kaburabuza Magi na Sekabuhoro. Turabaramukije. Aya mateka yacu tuyasigasire. Turabaramukije. Ndaje mukiza kandi ndaje uko ndi, icyo nitwaje gusa niz'amabasi zawe, unkure urubanza rw'amategeko nishe, unyakire kanumishe mu mwambaro wawe. Ndaje mukiza kandi ndaje uko ndi, icyo nitwaje gusa niz'amabazi zawe, unkure urubanza rw'amategeko nishe, unyakire kanumishe mu mwambaro wawe. Namenye ko nawe uzagera imbere y'Imana atahagejejwe na y'amaraso wamenye, niyo mpamvu ngusaba nkomeje mvuga nti unyambure umwambaro wanjye ubushwambagara, maze unyambike mwami gukiranuka kwawe, tuzibanire nawe muri paradizo. Namenye ko nawe uzagera imbere y'Imana atagejejwe na nyamaraso wamenye, niyo mpamvu ngusaba nkomeje mvuga nti unyambure umwambaro wanjye ubushwambagara, maze unyambike mwami gukiranuka kwawe, tuzibanire nawe muri paradizo. Umuhati tugira w'amashengesho, ayo dusenga yose iyo atakunyuzeho, nabwo yagera ku Mana ameze nk'umubavu, keretse ahongerewe n'amaraso yawe. Umuhati tugira w'amashengesho, ayo dusenga yose iyo atakunyuzeho, ntabwo yagera ku Mana ameze nk'umubavu, keretse ahongerewe n'aya maraso yawe. Namenye ko nawe uzagera imbere y'Imana atagejejwe na. Amaraso wamenye, niyo mpamvu ngusaba nkomeje mvuga nti unyambure umwambaro wanjye ubushwambagara, maze unyambike Mwami gukiranuka kwawe, tuzibanire nawe muri paradizo. Namenye ko nawe uzagera imbere y'Imana atagejejwe na y'amaraso wamenye, niyo mpamvu ngusaba nkomeje mvuga nti unyambure umwambaro wanjye ubushwambagara, maze unyambike Mwami gukiranuka kwawe, tuzibanire nawe muri paradizo. Mu ntambara dufite kandi ikomeye, no kurwanya kamere no kwikunda muri twe, nihererekanya murage dukura habi, icyizere dufite ni ku maraso yawe. Mu ntambara dufite kandi ikomeye, no kurwanya kamere no kwikunda muri twe, nihererekanya murage dukura habi, icyizere dufite ni ku maraso yawe. Namenye ko nawe uzagera imbere y'Imana atahagejejwe na y'amaraso wamenye, niyo mpamvu ngusaba nkomeje mvuga nti unyambure umwambaro wanjye ubushwambagara, maze unyambike Mwami gukiranuka kwawe, tuzibanire nawe muri paradizo. Namenye ko nawe uzagera imbere y'Imana atahagejejwe na y'amaraso wamenye, niyo mpamvu ngusaba nkomeje mvuga nti unyambure umwambaro wanjye ubushwambagara, maze unyambike Mwami gukiranuka kwawe, tuzibanire nawe muri paradizo. Ngaho nshoboza kanume no kwizera kw'igitambo watanze, ari njye washakaga, shoboza umutima wanjye kukurangamira, kandi nsobanukirwe ko nacyo nimariye. Ngaho nshoboza kanume no kwizera kw'igitambo watanze, ari njye washakaga, shoboza umutima wanjye kukurangamira, kandi nsobanukirwe ko nacyo nimariye. Namenye ko nawe uzagera imbere y'Imana atahagejejwe na y'amaraso wamenye, niyo mpamvu ngusaba nkomeje mvuga nti unyambure umwambaro wanjye ubushwambagara, maze unyambike Mwami gukiranuka kwawe, tuzibanire nawe muri paradizo. Namenye ko nawe uzagera imbere y'Imana atahagejejwe na y'amaraso wamenye, niyo mpamvu ngusaba nkomeje mvuga nti unyambure umwambaro wanjye ubushwambagara, maze unyambike Mwami gukiranuka kwawe, tuzibanire nawe.